intambara hagati ya Israheli na kimwe muri ibyo bihugu Libani cyangwa Irani irashoboka cyangwa Israheli zakomeza ihangane n'iyo mitwe just kuriya gusa intambara irashoboka ibigaragaza ko ishoboka Uburusiya koko bwananiwe kwirukana ingabo ziri muri Kursk cyangwa hari ikindi kibazo igihe no gutunga gatatu bihugu bimwe na bimwe byo muri Otana avuga ko ngo kiriya gitero cyo muri Kursk n'ubwano batayubuze ariko bavuze ko ngo cyategura mu bushobozi buhambaye ku buryo nabo ngo byabasabye gukoresha izindi ntwaro zitandukanye n'izo bakoreshaga mu ntambara isanzwe hari ukuntu twavuga hari ukuntu abantu bafataga Isirayeli mbere nk'igihugu wenda kirimo abantu bivugwa ko wenda bakorewe jenoside bakagira bakayirokoka nyuma yabo bakabafondera igihugu bakagisubizwaho nyine si kumva ibaye ntuza ikagira icyo nakwita nka sympathisation kuri bo ikabagirira impuhwe ariko ukurikije biri kuba mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha murakoze cyane ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Everlife icyizere cy'ubuzima ikoranabuhanga rimaze gutera imbere ku buryo umunsi tuzaba dufite imodoka ziguruka nabwo hazaba hari abantu bazi kuzikanika hazaba hari ibigo nka Korea Automobile Training Center ikigo cyigisha technique cyabiherewe uburenganzira na Rwanda Tivet Board ikigo gitanga ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga kandi mu gihe gito twigisha umuntu ibirebana na technique y'ibinyabiziga bigezweho kuva ku bumenyi bwo hasi kugera abaye umu engineer ikigo cyashyizeho uburyo bwo gutanga ubumenyi n'ubunararibonye ku binyabiziga bigezweho abize gukanika mu bihe byo hambere bari mu bahawe ikaze mu kwihugura ku binyabiziga bigezweho abarimo kwiga ubu nabo nuko nimuze mwihugure mugendane n'umuvuduko ikoranabuhanga muri uru rwego rigezeho abize muri Korea Automobile Training Center bose uko bakabaye icyo bahuriyeho ntabwo ari ubumenyi bwo ku rwego rwo hejuru gusa ahubwo banahuriye ku kuba basigaye bikorera niho batanga akazi kubiza handi abatunze imodoka nimutugane tubahugure ku mikorere n'imikoreshereze yazo mu gihe kitarenze isaha imwe ubumenye byinshi ku kinyabiziga utunze abifuza kugura imodoka cyane cyane zifite ikoranabuhanga rigezweho nimutugane tubagire inama y'imodoka mwagura niba ugiye kugura imodoka yakoze inaha nawe yituzanire tuyigusuzumire tukubwire ubuzima bwayo tunakugira inama mbere yo kwishyura abaguze imodoka zigezweho nimutugane tubafashe kuzitaho no kuzibungabunga kubera ko imodoka ni imashini yakozwe mu izamara igihe Korea Automobile Training Center itegura ikinyabiziga cyawe kikaramba kikamara imyaka cyagenewe kumara kubera ko dukoresha imiti yabugenewe mu gukora maintenance y'imodoka yawe iyo uzanye imodoka yawe ifite ibibazo uyisubira nayo yabaye nshya igasubirana agaciro ku isoko dukorera igikondo kuri Merez ya mbere iruhande rwo kwa Padiri hamagara 0786 20 60 54 twongeye kubasuhuza turabifuriza kugira ibihe byiza abadukurikiye kuri Primo Media Rwanda nizere ko muri amahoro tubifuriza gukomeza kunogerwa na weekend bamaze kuyigeramo namwe abadivantisi b'umunsi wa karindwi tubifurize gutangira isabato neza tugarutse muri cya kiganiro rero kigaruka cyane cyane ku makuru y'intambara ziri mu burasirazuba bwo hagati ndetse n'intambara iri hagati ya OTAN n'Uburusiya muri Ukraine na makuru tugenda tugarukaho turi kumwe na Nkusi Jure mu biganiro nk'ibi ngibi nk'uko mumaze kubimenyera ariko kuri inshuro turaza kwibanda ku makuru arebana na Hezbollah ndetse n'igihugu cya Israheli uyu mutwe wa Hezbollah ni umutwe uba muri Libani umutwe bivuga ko ufashwa n'ibihugu birimo Libani nyine aho iba ndetse n'igihugu cya
Irani n'ibindi bihugu bitandukanye, ariko nabyo turaza kubinyuramo turebe. Hari amakuru avuga ko Israheli yarashe ibisasu 1000 muri Libani nyine ku birindiro bya Hezbollah, ahabaga intwaro zibitse za Hezbollah. Hezbollah bivugwa ko ari intwaro yateganyaga kurashisha muri Israheli. Turagaruka ayo makuru tunarebe icyo abasesenguzi batandukanye bivugaho, turebe icyo Irani ivuga, tunarebe ku ntambara y'Uburusiya na Ukraine. Jire wiriwe neza? Namahoro. Wabonye ko mu Rwanda tugiye gutangira gukingirwa monkeypox? Nabibonye, nabonye Minisiteri y'Ubuzima yabitangije cyane here ku bantu bambukiranye umupaka. Ya mu yandi makuru nabonye, Putin agiye kohereza abantu mu Rwanda mu bijyanye no kureba uburyo bakubaka iriya nuclear plant. Yego, imwe izubakwa mu Bugesera. Ingufu ngo izajya ibyara ingufu z'amashanyarazi. Byabivuze ko u Rwanda rugiye kubona bombe atomike rwikoresheje ziriya nikereyere. Muri ntuza byagarutsweho na ambasaderi wabo mushyashya uriya wahaye impapuro ze perezida mu minsi ishize, yavuze ko ikimuri ashinga ari ukuzamura cyangwa se gushyira imbaraga muri uriya mushinga kugira ngo wihutishwe ugere ku rwego rwifuzwa hakiri kare cyangwa se mu gihe gito, akaba ari ukugira ngo zizajye zifashishwa mu gutanga amashanyarazi ndetse no muri serivisi za gisivili, ariko ntabwo bombe atomike iri muri proje. Nyamara wabona nayo ibonetse. ntabwo byakorewe muri Afurika gutunga bombe atomike. Nari ndimo mbwira abadukurikiye ko Israheli yarashe kuri Hezbollah. Mu by'ukuri Israheli muri kariya karere iherereyemo ko mu burasirazuba bwo hagati, ni iki kiri kubajire duhereyeho? Ababyibuka Israheli iri mu ntambara na Hamas kuva mu kwa cumi kwa bibiri na makumyabiri na gatatu. Yego. Ariko mu byo ishinga Hamas rito ishinja ko yashimusa abantu bayo ikaba itarabagarura, ariko noneho mbere na mbere ni uko yayigabyeho igitero. Yayigabyeho igitero ariko inashimuta n'abantu kuko ugaba igitero byo na Israheli yabigaba, ariko yashimusa abantu bagera ku 1000 barimo n'Abanyamerika. Turabashimuta, hari swapu diro yabaye bagerageza guhanahana abagera ku 100, ariko abo igifite aribo benshi hari abagaragaye mu minsi yashize bapfuye muri bya byo munsi y'ubutaka. Ku buryo rero ubona ko Israheli yagiye kuri presha yo kuvuga ngo tugarurire abantu, ariko nanone ni Hamas sike bavuga ko iterwa inkunga na Iran ndetse kimwe n'indi mitwe ikuye mu cyo twita Axis of Resistance, ni itsinda ry'imitwe irwanya Israheli. Nk'uko wavuga Houthis tukavuga na ntuza na Hezbollah. Ni guhera ubwo rero Israheli kuva Hamas yayigabe igitero, byabaye ngombwa ko umuntu wese izi nka menace wayo kuri yo itangira kumuhiga hari hose. No muri ubwo buryo rero Hezbollah nayo yatangiye guhiga guhera muri Libani, hari n'abagiye kwicira muri Irani. Ndibutse ko harimo n'umwe mu bayobozi ba Hamas mu bya politiki Ismail Haniyeh. Ni muri ubwo buryo nawe wiciwe muri Irani. Yego, yiciwe muri Irani n'undi na Fuad Shakur wa Hezbollah. Nk'aho bitagarukiwe rero, nyuma yaho Hezbollah yagerageje kurasa muri Israheli. Yaharasa Israheli yari yihorera, ariko nyuma yaho nk'uko usa naho wenda ibintu bisa naho bicecetse, nyuma yaho Israheli iragenda irasa muri Siriya, ariko irasa kuri power plant ya Iran ikorera intwaro. Mu kwihorera Iran ayikoresha Houthis, irasa misile nyinshi cyane muri Israheli. Rondi bavuga ko zari mu bwoko bw'ama hypersonic zabashije no kwinjira uburinzi bw'ikirere bya Israheli bwa Iron Dome ndetse na David Sling. Ku buryo rero ibyo Israheli yakoze muri Hezbollah ugaba igitero muri Libani biri no mu rwego rwo gukomeza kwica intege. Nibutse abantu ko ibibaye nyuma yaho yagabye igitero ikoresheje ibintu by'ikoranabuhanga, utwuma tw'ikoranabuhanga
cyane twari mu matelefone n'ibindi bikoresho tugatangira gukurikirana abantu n'ibyombo ibyombo nk'ibyombo ku buryo na n'isaha nabango abakomando ba Hezbollah cyangwa se abasirikare ba Hezbollah bari bakiri muri mu cyo nakita nk'icyunamo cyangwa se barimo bari mu bihe by'amagi byo kwibuka abantu babo bahitanywe n'ibyo bitero bya Israel bikoresheje ikoranabuhanga so Israel rero yongera profeta iba irasa ku butaka bwa Liban ariko nyine cyane aho Hezbollah ifite ibirindiro cyane aho ihagurukira ba misile yayo yego byagenze bite rero bo ni igitero cya Gabwe bivugwa ko cyakozwe mu gihe kigera ku minota 20 aho cyagabwe ahantu hatandukanye mu majyepfo z'uburasirazuba bwa Liban cyane aho Hezbollah ifite ibirindiro cyakoreshejwemo indege zigera ku ijana z'igisirikare cya IDF cya Israel ku buryo cyabashije kwangiza ubwirinzi bashe no kurasa kuri bamwe mu barwanyi bayo ba Hezbollah babikomerekeyemo hapfuye abantu bangahe ntabwo umubare urawumenya bo imibare yabo ntabwo irajya hanze ariko deja hari abapfuye nubwo binyuze ku muvugizi wayo wa Hezbollah nta kintu aratangaza cy'abantu bashobora kuba bapfuye cy'imibare ariko abapfuye barariretse uretse n'ubwo bubiko bwangijwe nyine bw'intwaro nyine yavuze iki umuvugizi wa Hezbollah bo mu magambo ye yavuze ko Israel iri gukora irimo kubasunikira mu ntambara ariko ivuga ko usibye no kuba babarasheho ngo biteguye guhangana na isaha ku isaha igihe yagera ku butaka bwabo ngo batazayorohera cyane ko ngo ibyo barimo kubikora ariko kongera ari nko gufata umunyu ugasuka mu gikomere none Israel yaba ari ifite amakuru ko Hezbollah ishaka kurasa muri Israel bo Israel yari ifite amakuru yari ifite amakuru yuko Hezbollah ishaka ko irasa ikoresha misile cyane habwa na Iran ko usibye n'ibyo Hezbollah itandukanye na Hamas mu buryo bw'ubushobozi bitandukanye bite kandi mu majyaruguru ya Israel kuba rero ntuza Israel yagiye impungenge bitewe n'ibyabaye nta gitangaje kiri ariko biri no mu mugambi wo gukomeza kumenasa abantu bose ba navuga ko bari nka threat kuri Iran muri kariya karere Hezbollah na Hamas bitandukanye bite mu bijyanye n'ubushobozi bo bundi tuvuga Hezbollah ni ishyaka rya politiki rikagira n'umutwe wa gisirikare unakomeye kurusha ingabo za leta ya Liban Hezbollah igira abantu mu ntego igira abantu mu ntego irepurizanta ifite mbese iyo urebye muri ntuza nubwo wenda abanyaribani bategura ariko isa naho ihagarariye abanyaribani bose muri esipasi politiki uburyo nka kuriya wenda ubona Hamas igaba igitero ugasanga yenda hari abanyapalestina batumvikana nayo uri Hezbollah ubona ko nubwo baba batayishyigikiye ariko baraca bakarumira byerekana ko bashyigikiwe iyo ideoloji yabo ya Hezbollah kuko n'abadepite benshi niba bafite mu nteko so ifite rero ukuntu ikomeye muri politiki ya Liban ntabwo ntabwo ari nka kuriya Hamas ubona iyo ari nka ntuza ari nka Labour Movement ariko idafite izindi mbaraga muri Palestina mo imbere nyine zibakina cyangwa se zishyigikiye yego kugeza ubu ntacyo ibihugu nka Iran biratangaza cyangwa se abandi bantu ku giti cyabo baratangaza ku bijyanye n'iki gitero cya Israel kuri Hezbollah bo Iran binyuze ku muvugizi wayo wa ziriya ngabo zirinda impindamatwara nibutse n'abantu ko ku munsi w'ejo aribwo bagerageje misile iri sateliti ishobora kuraswa mu misanzu reka ariko mbivuga yego misile bakoreye ku butaka bwa ejo nibwo bayigerageje mu butayu harimo ndeba amashusho acicikana ku binyamakuru bigiye bitandukanye nka Tehran Times so binyuze kuri uwo muvugizi rero wayo yavuze ko ibyo Israel yari gukora muri kariya karere ngari nko gukongeza umuriro kandi ngo itazabasha kuzimya so bigaragaza ko rero byanga bikunda ari Iran yari na Hezbollah harimo proximity harimo ku hari ibyo baziranyeho ku buryo ubona ko
byanga bikunda bafite n'uza gushyigikira Iran. Nabonye na David Lammy uhagarariye Ubwongereza. Nawe yabigarutse yavuga ko ibintu ngo Israel irimo kwishoramo ijya kuba bitera ahandi cyangwa se ikora amataka ahandi hantu ku bindi bihugu bitayimenasa cyangwa se bigaragaza ko nkaho nta kibazo bifitanye nayo ngo bishobora kuzayikurura kujya mu ntambara n'ibyo bihugu. Ejo bwavugaga Libani avuga ko Israel yashobora kwisanga iri mu ntambara n'ingabo za Libani yose kuko wenda yari igihe igiye guhangana na Hezbollah nigomeza gukurasa ku butaka bwa Libani cyangwa se ikaba yakwinda bikazohereza muri Libani nka kuriya yabigenze kuri Hamas muri Palestine. Naje mbona na ambasaderi wa Libani mu Bwongereza nawe yego we yabivuze adaca ku ruhande avuga ko yakoresheje ijambo Zionist. We yavuze ngo Zionist government ngo irimo kubagabaho ibitero ku butaka bwabo ariko imenye ku isaha mu bwiza basanga ku butaka bwabo ngo biteguye ngo kuyereka uko intambara zambarwa. Yego nta gahunda yo kuba se bo bayisubiza Isiraheli bo urumva kuvuga ngo bayisubiza byo ntabwo byabura kuko abarabu n'abantu bazwiho kuba bakigendera ku mategeko nakwita ko ari nka ya Musa. Niho ku ijisho rihorerwa irindi jisho ubugingo bugahorerwa ubundi bugingo. Ntabwo ko rero ntabwo ari werekere hariya nabo uretse ko wenda ibasaba kubanza gushishoza no gushyiramo ubwenge bwinshi cyane ko wabonye niyo bari kuhagaraho igitero cy'akantu k'ikoranabuhanga utunze mu ntoki kagaguturikana bisaba kubanza kwesitima neza ukareba ko no mu byo ushaka gukoresha nta gishobora kugaragaza ahantu herereye cyangwa se badashobora guturitsa n'icyo kintu ushaka gukora sitarakigeraho. Urabona Isiraheli itari kwishora mu ntambara wa mugani ebyiri icyarimwe niba yari igihanganye na Hamas ku ruhande rumwe ikaba none igiye kugerekaho na Hezbollah. Ngarutse inyuma ho gato. Ubundi Isiraheli ni proje politike ya Amerika muri kariya karere. Iyo nta n'igitangaje kirimo ku buryo buriya iyo ubona barasa kuri Hezbollah ukabona bararasa kuri Houthis cyangwa se ukabona barasa kuri ku bandi bantu barimo hariya b'abarobeli batumvikana nabo burya ntabwo ari baba bashaka Iran nyirizina. Nuko Iran nayo isa naho wenda ibishyiramo ubwenge bwinshi ukaba ati ntabwo dushobora guhita twishora mu ntambara na Israel kandi nariyo turi gufasha mu Burusiya nanone ariko deje intambara ziba zirimo hariya aba ari intambara za Amerika n'abandi bantu batayumvira nyine muri kariya karere nyine ari bizo za Hezbollah n'indi mitwe nyine cyane iterwa inkunga na Iran ifite amatwara ya Shia. Izo ntambara ebyiri icyarimwe urabona zishoboka? Israel navuga ko imeze nka buriya Israel Amerika igiraho umwe niba Amerika ifite intara 50 n'enye buri Israel ya 55 yari ifite abantu bagomba kumenya. Buriya aho kugira ngo Israel itsindwe intambara mu burasirazuba bwo hagati Amerika ifite leta 50 yego ubwo niya 50 n'enye Afurika. Niyo ngo Israel aho kugira ngo itsinde intambara mu karere k'uburasirazuba bwo hagati Ukraine yatsindwa kugira ngo abantu babyumereze kuko abantu bibuke neza ko intambara ya Ukraine igezemo hagati hatangiye ibitero bya Hamas kuri Israel inkunga zajyaga muri Ukraine zaragabanutse bihita bikwerekana pozitiyo ya Israel muri kariya karere kari sitarategike ku bintu by'amavuta karimo umuhoro nka Hormuz usibye ko wenda wo ugenzurwa na Iran ari nabyo byo mu kirenge navuga ko buriya Iran ibyo bavuga byose hari aho bagira nyine bakabona ko deja kuyanga nyine birumvikana yuko no kongera kugaragaza kwikunda nabyo birashoboka kuko kuyanga gusa ntibyagukondera. Niba Houthis igira gutya igafunga Red Sea cyangwa se igafunga iya nyanja bashaka kubona bakaba bati nta mato yanagomba gucamo bihita bikwereka neza Iran umunsi yafunze uriya muhora wa Hormuz. Deja ubukungu ku isi cyangwa se n'ibicuruzwa by'i Burayi byahita bibura aho bica cyane ko 50% arimo bica. Yego Jure, izi intambara hagati ya Israel na kimwe muri ibyo bihugu Libani cyangwa Iran irashoboka cyangwa Israel izakomeza ihangane n'iyo mitwe just kuriya gusa? Intambara irashoboka mbere nibwo twavanga ibi n'ibindi bishoboka ariko buriya aho bigeze umuntu aragutungura buracya mu gitondo ukumva igihugu cyateye ikindi nta kugihagarika guhari kuba nakwemeza rero intambara irashoboka kimwe no kidashoboka ku rundi ruhande.
ariko nanone ni biki bigaragaza ko ushoboka hanyuma ku rundi ruhande wavuga ko idashoboka wowe yabashingiye kuki ibigaragaza ko ushoboka ni gihe niba nk'ejo bundi twarabonye autist yararashe misile zayo za hypersonic bavuga ko bahawe na Iran zikagezwa ubutaka bwa Israel ama air defense system ya Israel adashobora kuzihagarika ubwo se utekereza ko wenda zarashwe nk'i Yerusalemu cyangwa se ahandi hantu Israel yarebera ntabwo bishoboka hanyuma uwavuga ko idashoboka yaba ashingiye kuki uwavuga ko idashoboka ku rundi ruhande ni uko buriya ntabwo akakanya uko buriya nka Amerika ijya gufata ibiganiro Iran ni urugero mbere ikabanza gutoresha Uburusiya cyangwa se ikagira ukuntu iburobinga bakumvikana bukayishyigikira mu guhereza ibihano Iran ariko nko mu myaka nk'ibiri itatu cyangwa ingahe ishize umubano wa Amerika na Iran wa Iran n'Abarusiya wazamutse ku kigero cyo hejuru Uburusiya noneho bwipakurura imigambi yose ya Amerika mu ikaraga no mu bindi bibazo bindi mpuzamahanga bari cyane ku bibazo bivuka mu turere turi strategic yego ku buryo nk'ubungubu bitavugwa ariko ushobora gusanga intwaro zimwe na zimwe Hamas ikoresha zinyura muri Iran ariko zaturutse mu Burusiya kuko ntabwo byumvikana ukuntu abantu igihugu nka Israel tuzi ubuhanganye bwacyo tuzi ko cyarwanya intambara za y'umukupuru n'izindi kigihanganye n'umutwe navuga ko udakomeye nk'ibyo bihugu umwaka ugiye gushira buriya nubwo wenda muri media batabivuga cyangwa bagiye guta ariko deja byanga bikunda hari ibintu baba barahuye nabyo hari navuga ngo hari imbogamizi baba barahuye nazo ku rugamba hari uko batekerezaga amaso nuko bayisanze yari ivuguruye cyangwa yaranabonye ubufasha burenze ubwo yajyaga ibona yego nibyo nanjye nabuze anyways hanyuma reka tugaruke gato ku buri Ukraine n'u Burusiya bigeze byo ese hari andi makuru mashya uyu munsi komanda w'ingabo zirimo hariya cyane z'abaceceni witwa Pete Danilov yavuze ko ngo bari kugerageza kwinjira ahantu mu mutego wafashwe n'ikinyamaswa inyamaswa yagenyaga na ziriya ngabo za Ukraine ziri muri Kursk avuga ko bamaze kubambura settlement 25 ariko avuga ko ikibaraje ishinga ari ugusenya intwaro z'ubwirinzi abanyayikirene bahasize ku buryo ahamya ko nibura ngo mu minsi iri imbere bazaba bahabirukanye yavuze ko mu bundi ari indahiro ku Burusiya ko Uburusiya bugomba guhora butekanye nta muntu ugomba kuza ngamba ari igihe nk'icyo bamaze ariko ngo yagerageje no gutunga agatoki ibihugu bimwe na bimwe byo muri Otan avuga ko ngo kiriya gitero cyo muri Kursk n'ubwantu batayivuze ariko yavuze ko ngo cyateguranywe ubushobozi buhambaye ku buryo nabo ngo byabasabye gukoresha izindi ntwaro zitandukanye n'izo bakoreshaga mu ntambara isanzwe yavuze ngo ingabo zambutse hariya muri Kursk abantu ntibazibarire mu majana cyangwa se igihumbi ni ingabo ibihumbi birenga 15 yavuze ko no muri iyi minsi hari izagerageje kwambuka ariko ziraswa mu nzira zigeze muri Sumi ziraswa n'indege z'Abarusiya hanyuma se ubundi Jules nkubajije ikibazo cyoroshye Uburusiya koko bwananiwe kwirukana ingabo ziri muri Kursk cyangwa hari ikindi kibazo na erega abana ni ingabo zivanze cyane n'icyanze kuvuga ngo barabinaniwe ntabwo wasubiza oya ingabo zimaze igihe kingana n'ukwezi batarabwa igihugu swati bari guhangana ariko nanone bari kureba kuzirukana ntabwo ariko cyangwa kuzirukanye waba ugiye kure muri mwanzi zakurwanya ahubwo icyo bana kubwira bari kurwana nacyo ni ukuzanserikira bakazigota naho kuzirukana uzirukanye n'ubundi rero zagaruka zigapfumurira n'ahandi ariko ntabwo wavuga deja ko uko wenda babishoboye bishobora bari kuzirukana ariko nanone kuba bitaraba nuko byanga bikunda hari izo mbaraga zo
zindi zibashyigikiye ariko hari no kwihagararaho nabo bagaragaje irangaza zirimo Kristo. Reka tujye kuri Putin na Biden. Yego. Bombi birasa nkaho rero bari kurwana intambara ebyiri icyarimwe, niba Uburusiya buri kurwana muri Ukraine bukaba buri no gufasha Hezbollah na Hamas hiryo. Hanyuma usibye no muri Ukraine nushaka kubizana no muri Afrika urengera zuba. Na uze no mwihende bya Afrika. Yego. Hanyuma Biden Ukraine twose turi strategy kubundi ya ntambara igomba kutugeramo. Hanyuma Biden na we akaba ari kurwana yo muri Ukraine, ari kurwana yo ngiyo muri Israel, ari no kurwana na Putin muri Afrika. Abantu bitege ko yari yo ntandaro y'intambara ya gatatu y'isi. Birashoboka ariko nanone kurundi ruhande ntibishoboka, kubera ko buriya intambara y'isi ni ikindi kintu kitoroshye n'ubwenda n'iyikiri. Ukraine n'Abanyaburayi bashobora kuba ifite kubera ibihugu byayihuriyemo. Ariko deja ukurikije uko ibintu byatangiye n'aho bigeze, birashoboka cyane kuko ni ubwa mbere twari tubonye Amerika ishobora kwemera navako yashobora kwemera kujya mu ntambara yeruye n'igihugu nk'Uburusiya biturutse kuri ziriya ntwaro bahaye Ukraine, kandi n'ubwo bazihaye aka kanya ntabwo tuzi ko Ukraine batazagira igihe bakayiha mandate yo kuzikoresha. Yego. Ku buryo rero navuga ngo isaha ku isaha icyo wari uvuze, iyo urebye ukuntu ibihugu byakoze amablok ukareba ukuntu ibihugu birimo kugenda bikorana amaliyanse, ubona ko deja iyo ntambara yo rwose iratutumba. N'ubwo nanone buriya abantu batekereza intambara barayitekereza, ariko nanone kureba risiki ishobora kuzateza nicyo kintu kiza imbere kurusha ibindi bintu byose. Simpamya ko wenda niba Amerika mu 1945 ubwo yarasaga bombo simikare yari ifite yonyine, aka kanya hakaba hari ibihugu hari igihugu nayo ubwayo kirusha izo bombo atomike, kandi noneho zinafite n'ubukana kurenza iyo izo yarashe mu 1945 bishobora gupfa kwishora mu ntambara kuri ubwo buryo, nabwo yaba izi n'ubwo yazirasa ko nayo ishobora kuziraswaho. Kandi nta muntu udatinya urupfu na bariya baruzana bakarusira abandi, ubona ko iyo rubagezeho nabo baradagata. Ntabwo rero intambara bashobora kujya gusa bazaguma bahangane mu buryo bwa proxy. Nizere ko noneho dusoza abantu babonye ko nta muryango w'abibumbye ubaho. Yego. Nizere ko abantu babonye ko umuryango w'abibumbye ari ikintu kiri aho. Intare yakutse amenyo nta kintu bivuze. Ubundi umuryango w'abibumbye ukitwa uburenganzira bwa muntu, ubundi ntibibaho, ubundi habaho raporo de force zonyine. Uko n'abawugize deja bariya batanu bavuga ari kwijyana akanya nabo ubwabo barahanganye. Birasa naho utari gukora rero bimwe nabo ubwaganye. Ibihugu 192 bihagarariwe n'ibihugu 5 ku isi, ibindi byose bisigaye aba ari indorerezi. Nuko isi imeze, ariko dusenge wenda intambara bariya Abanyaburayi na cyangwa se na Amerika muri rusange yafatanije bazatsindwe, ku buryo nibura tuzagira isi ifite tripolari bitari ibyo twazahura n'akaga kabisa. Ya Jire, reka ngushimire niba ntacyo wakongeraho dusoza kuri izi ntambara zombi, Ukraine n'Uburusiya n'iyo ya Israel na Hezbollah. Icyo nakongeraho ni uko buriya wenda navuga ngo imyaka cyangwa se ikinyejana turimo cya 2021 ni ikinyejana cy'impinduka. Intambara ziravuka ahandi zikagaragaza ubundi buryo bwo kwirwanaho, ushobora kuvuka ku bantu runaka tutakekaga. Hari ukuntu abantu bafataga Israel mbere nk'igihugu wenda kirimo abantu bivugwa ko wenda bakorewe jenoside bakayirokoka, nyuma yaho bakabafondera mu gihugu bakagisubizwaho, nyine si kumva ibaye ntuza ikagira icyo nakwita nka sympathisation kuri bo, ikabagirira impuhwe. Ariko ukurikije ibiri kuba ni sura Israel yagaragaje ubwayo muri iyi myaka ishize, mpamya ko abantu batangiye kubona Israel itandukanye niba yari afite mu ntekerezo. Ikindi twabonye ibihugu noneho bya Afurika nabyo bitinyuka kwamagana ikintu kidacyagize kibaho, ku ikubitira Afurika y'Epfo yari Israel mu rukiko mpuzamahanga rw'ubutabera rw'ubutabera. Ejo bundi na Namibia igira gutya iramagana bati nta ntwaro zanyu dushaka ko ziparika kwica abantu muri Gaza. So
ni ibintu bikwereka ko hari intambara ishobora kuzasiga hari ari izindi mbaraga abanyafurika cyangwa se hari n'ubundi bushobozi abanyafurika bimeze bwo kumenya ngo niba ikibi kiri kuba tugomba kukivuga tutitaye ngo dufitanye inyungu. Jire urakoze cyane, reka tugushimire. Urakoze cyane, namwe ndabashimiye. Yakoze cyane Jire Nkusi, mwakoze namwe abari badukurikiye. Naha dusoreje ikiganiro, tuzatugerageza tukizanemo amakuru menshi, ariko tukigira ikiganiro kigufi kirasa ku ntego. Reka tubashimire, tubifurize gukomeza kugira weekend nziza. Kwimuka ni kimwe mu bigora abantu benshi muri iki kinyejana. Ngaho ngo suriya mudasobwa, flash disk cyangwa se ngo igitabo cy'ubucuruzi, hakaba n'abimuka bava mu rugo rumwe bajya mu rundi batikanya ibiyiko cyangwa se kumva ngo amaburo y'igitanda yabuze n'ibindi bitesha umutwe batari bake. Niba nawe byajyaga bikugora, humura, igisubizo cyabonetse. Royal and Pro Limited, iyi ni kampani izobereye mu kwimira ibikoresho by'abantu, byaba ibyo mu mabiro, ibyo mu bigo, ndetse n'iby'abantu ku giti cyabo. Wari uzi ko ushobora kutwereka inzu wari utuyemo, wowe ukigira mu mirimo yawe, wataha ukinjira mu yindi, kandi ibikoresho byawe byose twabishyize ku murongo. Wowe ukeneye kwimuka, tugane tugufashe, uce ukubiri na stress byajyaga bigutera. Ukeneye ibindi bisobanuro, waduhamagara kuri 0785 586 8220. Royal and Pro Limited, to the professional.